byinshi twavugaga tuti birashoboka kwa Aperi yabikora bamwe wenda n'ikizere bayihaga ariko Aperi yari yazindukiye gushaka qualification y'amatsinda ya group stage niyo ntego twa twabikomojanga turavuga tuti na nuwaza ari chairman wayo fande CDS mubaraka muganga yari yavuze ati mwarahize niyo mihigo mwaduhaye ni nabyo tuzi n'umutoza za nibyo bamusabye Aperi rero yari iri I Cairo muri izi piramide zo kwa farao ihura n'ikipe ya piramide. Yes, numukino numukino birumvikana nkuko warubivuze bose bavuga bati uko byagenda kose Aperi igomba gukora ibishoboka byose ikagera mu matsinda wari umuhigo bari babibasabye gusa nyine wareba makipe yombi wareba piramide uko bakinye ubushize bikaba rya bindi nyine umuntu avuga ati ndi ikizere cyangwa se ndi kiramakanya mugabo ariko kana ukabuzi ko bigoranye urabyibuka Jangwani yaravuga ati byagenda bikunze ngo hano hari Club Giant n'ibiki byose bivuga ariko umvikana niko kazi kumuvugiza agomba gutaka akavuga ibishoboka n'ibidashoboka byose akabyaturira ku ikipe ye ariko baza kugira amahirwe ku mukino cya kubanza igitego Faustino buryo ni ibintu bikomeye bikomeye ya reka tubanze duhere mutangazaje nawe turafatikanya cyane ku mukino aho kurikiye kuva ku munota wa mbere twanze duhere ku bakinyi bari babanjemo ibutsa abana bakinyi bari bahari nuko Pavel nzira yarari niyo mugabo Claude Capitaine nuko nguko nawe yacaga ku ruhande rw'imoso hanyuma byiringiro Gilbert kajeje agaca ku ruhande rw'iburyo mu mutima defense ni bisanzwe ni nige na Clement ndetse na Shimimana Yunusu bari bahari hagati mu kibuga Tadeo Ruwanga engineer yarahari Dauda Yosef nawe akaba yarahari neza cyane Ramine Ba agakina imbere yabo ruboneka Jean Bosco agacu ruhande rumwe mu gishaje Gilbert agacurundi hanyuma mama du si agashaka ibitego ubwo no kuvuga ko atari yacokoje ntacyo yari yakoresheje n'ubone mu mukino bari bakinye ubanza yari anafite ukuri kudahindura kudahindagura abakinyi kubera ko si ibintu yari yaratoje iminsi piramide rero ntabwo dutinda ku bakinyi bayo za nkingi zabo za mwamba bari bahari ba Ramadan Sobi ba Chibi bari bahari ba Fisto Mayere kuva ku Muzamiri Shanawi Marel Sami Chibi Hamdi Blati Ture Rashini Sobi Ramadan akaba Fati Lake ndetse na Fisto Mayere abo bose bari bahabaye kabisa 11 babo bameze neza cyane mutangazaji rero twinjiye mu mukino nyirizina yanateye kabiri yo ku rwego rwo hejuru n'uriya mupira wa penaliti turaza kubigeraho agapira yarabanje kuzamura nako ku rwego rwo hejuru hanyuma rero mutangazaji Aperi itangira ntabwo bifite rwose reka mvuge nti minota 15 ya mbere Aperi yagaragaje gutinya turaza kubigeraho ubwoba bwaje nyuma ariko iminota ya mbere Aperi yari imeze neza ubwo tunakubita tubangura Aperi banze igitego piramide nyuma y'uburyo musore ruboneka arafashe umupira araxelera arawinjirana awuhereza Gilbert Kajeje n'ibyo nkubwira se ruboneka niwe wafashe baro ayiha Kajeje arayikrosinga umupira bawukuraho nabi barevansere ba piramide bawuhereza uwitwa Dauda aracunga neza arekura ishoti rigenda hasi umupira yubika akubitisha excelere DPA umupira ujya kuri poto ku ruhande rw'uburyo rw'umuzamu Elshana Windi yamenye ko bigenze akaruru karakomwa rwose abantu barabyina bataperi noneho dore Aperi nshya ariko mutangazaje siko byakomeje Aperi ikivuga iti gitego kimwe tubonye cyo hanze nta kindi cyo gukora kitari ukukirinda Aperi abakinnyi bose baragenda bigira inyuma suko ginyoma iyo dafite umupira ura defend kwejo bo warabonye ko cyakozwe nyine piramide iravuga itucokoje abakura mbere sha piramide irataka Pavel nzira kanyuza amagatabara cyewe hari na poto yakubitswe Aperi iratakwa pepe byo ku rwego rwo hejuru bakirwanaho ariko bagakora amakosa ajya gusa mutangazaji ukabona ko piramide ibyo yakinaga birasa rwose pira buba bageragezaga kubaka bakanyuza mu mpande ko barabibonye kwa Aperi kuyitera imipira y'amasantire imipira yo hejuru kuyitsinda bishoboka cyane kurusha uko bamenera muri defense yayo Aperi rero barayataka pe kugera rero aho igice cya mbere kijya kurangira aribwo ikipe ya piramide yubatse umupira inyuze ku ruhande rw'iburyo kabisa cenga umuntu hariya umupira bawushyira muri boxi ujya ku ruhande rw'iburyo usanga na muntu umaritse ku ruhande rw'iburyo Chibi afata umupira neza cyane
barekura ishoti umuzamu Pavel Nzira ntamenye uko bigenza umukinnyi wasaga nari wenyine ariko nubundi na peri abakinnyi bagezeho batangira guta imyanya kubera uko kuntu piramidi byari bishashe by'amashanyarazi aperi ubona ko harimo urwego rumwe rwo kuba umutoza wayo nawe yarabuzemo amayeri urumva ariko nanone ikipe ya piramidi tureke bindi iri hejuru ya aperi football club kuko ibyo yubakaga byose wabonaga ari ibitagetinga gushaka igitego yaragira zamuka nk'ubu cibi wavugaga urebye nimero kabiri uri muri box ari umupira atari koroneri atari icyo ari umupira bubakaga nuko ikipe yose yazamutse wagira ngo akina umunani cyangwa ni karindwi twebwe icyo tugomba gukora ni ugushaka igitego uwagitsinda uwari wese Leonidas yaragiye izamura box ubundi tubona i Burayi ejo niwo wabona Man City igakina mu rubuga rw'indi kipe ikaba iri hano yanira umupira ariko amakipe yacu usanga abadepanse bashobora kurenga santire ariko abandi bakinirayo ikipe yaragiye izamuka na APR ihatira iwayo iyi nigira mu kibuga cyayo irayataka ku buryo buri kanya wabonaga Pavel Nzira arwana imipira wanakinye neza pe urumva nubwo iki gitego cya mbere nawe harimo ereri Pavel Nzira niba APR ikwiye gushaka umuzamu nawe uhangana nawe cyangwa se Pierre akabona umwanya hari ibitego nyine atsindwa uburyo umuzamu atabara ikipe ibyo atabara ariko ugasanga ibyo atsinzwe n'ibyo nyuma wafata kugurusha ibyo atabara nyine nibyo nkubwira urabona nk'iki gitego wamutsinze nta no kunyeganyera yego ikipe yabanje kubacanganyikisha ariko n'umupira ashobora ahagaze mu nguni yawo kuri poto yose abona ya cyane ariko nawe ukaba wamugarukira ukavuga uti pabe cyane ishoti cumi na bingahe ubundi wakuramo byibuza nk'abe nk'eshatu ariko ubona ko nawe ariko mutangaza nanone kuri izi stage ukenera wa muzamu nawe niyo wata simba nimugoroba ufata urugero ehe cyangwa ureba nka kuya kwa Fiaka nubwo twaterwa amashoti nk'atandatu akavuga ati ndayastopa nyine uno umuzamu aragutabara ngaho ukabibona pe ukavuga ati iyi match ni umuzamu ariko nanone Faustinho mwana wa mama nimuvuga uti bageze aho bacana ibishashe by'umuriro kwa APR nibuza APR ngo APR nayo ikaba idafite nibuze niba nubwo banadefanda ikaba idafite ba bantu baba winga bashobora nabo kuba mu gihe piramide yagutakaje bakwihuta bakajya guteza ikibazo mu izamu rya piramide bikaba ngombwa ko bahora iwawe byanze ukunze n'umunyezamu n'abadefanse n'iyo gitego cyavuye iwe niba ubu barafinda yari ari aho ngaho adashobora kuba yafata umupira nawe ngo yagiserere wenda abe yajya kugira icyo akora kwa adiveriseri n'undi uri kuri urundi ruhande bikaba uko nguko none se wa muntu abantu bahora iwawe bakwataka byanze ukunze iyo amakosa bari bubeho ibitego bikaboneka ariko se uriya wa Arsenal wabonye atayi yambye none se ko byagiyemo nyine byagiyemo kimwe none se nyine byagiyemo byagenda kose iyo bakwata Pavel Nzira APR ikeneye umuzamu wa hatari wa kimataifa muzamu aragufasha muri iyi mikino muzamanga uravuga uwa Simba wabonye imipira apanguruye kugera no ku munota wa nyuma ndemera ko imukeneye ariko se nitujya mu bawingaze kideberi nyamara nabonye gerageza kideberi turabyinjiramo hanyuma rero mutangaza ajya penanirwa kuba igice cya mbere cyarangira ifite icyo gitego nibyo twari dukomojeho ikubitwa icyo gitego abenshi igitego cyabashyize muri danje iyo kiza kurangira ari igice cya mbere ari kimwe ku busa cya APR wenda baravuga ati hari shuwa umutoza agiye kwiga za dezimita ariko ahangaha byari bimaze kuba amakipe yombi aranganya ariko mutangaza nabyo ntacyo byakabaye bitwaye mu gihe umutoza ari wa mutoza nawe ushobora wenda kuvuga uti nanjye mfite imibare cyangwa se mfite abakinnyi bashobora gukora ikinyuranyo niba mwaranganyije kimwe kuri kimwe nubwo mukaba mu gice cya mbere kirangiye ari kimwe kuri kimwe why not se utavuga uti ariko nta kuntu naba abantu natsinze icya mbere nyibabanje nta kuntu nabacomeka icya kabiri ariko ibyo bikaba mu gihe ufite abakinnyi babishoboye oya iki cya kabiri urajya ku ruhande rw'umutoza ukavuga uti ushobora kudefanda ari uko nta bundi buryo ufite n'abandi bakinnyi ufite yego iki cya kabiri barabubonye ubwo buryo hari uburyo kidebeli yacenzemo abantu apasa umupira aruboneka atinda gushota anawugera atinze awushose gushota nubwo bwonyine mu gice cya kabiri bwonyine bwari uburyo bwiza buruta n'ubwa mbere babonyemo igitego
piramide rero ikomeza kwataka mutanga zagikomeza gucana yamashoti ikomeza kwataka hanyuma mu gice cy'akabiri kintu cyabonetse apera ni naho hantu yakoreye amakosa piramide yabonye amakona menshi koroner nyinshi piramide isi cyaka koroner piramide kazitera kwa Kristo be bashakaga mayere cyane cyane urabyibuka ko mutanga zagiye ari numupira mayere mbere y'izamu habaye makano akubitisha gatsitsino oya hari hari cyo batsinza aho batsinze ntabwo ari mayere wagitsinze ni Mohamed Dinde hari gitego batsinze baracyanga baravuga bati bararirike gisa n'iki ngicya peri yatsinzwe umusifuzi abimfura ku Rwanda aramanika aravuga cyari mu offside kandi koko kare kanarimo aka offside ni Morai Mohamed ni watsinze icyo gitego baracyanga hanyuma bakomeza kure mu buryo busa nubwo bw'amakona babanzaga kuyipasa atari bakayipasa rimwe bakayisogeza imbere gake kugira ngo mayere abanze ajijishe babanze muve muri zone za nk'ibyo yakoreye ba Lyonsuane hano i Kigali abanze avuve muri zone ni nakoreye byaje kugenda kona Chibi yarayirekura kabisa umupira agasogeza imbere gake barawuzamura mayere nk'uko yabigenje inaha arazamuka n'umutwe ngo ashyiramo umutwe hariya ntacyo narenganya pavel inzira pepepepe ahubwo ni abadefanseri batamarika mayeri kare we ibintu bisa ariko rero ngiye Faustino namushyiraho babiri aho ndacyari mu murongo w'igihe ufite ikipe ikomeye y'abakinnyi bakomeye ndumva aho ngaho ngewe nakabaye nkiri mu murongo kuko apel iramutse itsinze igitego cya kabiri icyo gihe piramide yaba bimeze bite yahita isezererwa ariko se abakinnyi bari kuza basimbura cyangwa se n'abari barimo bari bafite ubwo bushobozi bari bafite oya ntabwo bari bafite ntabwo kubera ko mutangaza aha ngaya uri muri defenda gutya ukenera abawinga bihuta bihutisha umupira bakari mu buryo dufata urugero nka Inter ikina na Man City yari ryamye ariko yari mu buryo bwinshi ikavuga iti dufite abantu bari bwiruke wenda turati ibitego twageze ariko twahageze na adversaire atinyemo yere gupfa kuza ko yibona ariko ntabwo blaming umutoza Darko Novic kubera ko abo bakinyi ntabari bahari mu bigaragara nta none se uravuga ngo ushaka kuvuga ngo hari uri kuri bench yanze gushyiramo uravuga ngo na Arsene se ngo aribuza wihutishe Arsene yagiyemo uravuga se ngo ni Ramti yagiyemo araza se wihutishe ahubwo arawusubiza inyuma byaranze bamwe rero abo baje kujyamo basanga ari ibitego bibiri kuri kimwe piramide nibyo bibiri kimwe ko yari bivugaga iti nidutsindwa icya kabiri biraba bibi babaye apel ibonye bibiri bibiri piramide n'ubundi bya bishashe bya byarakomeje apel nta buryo yigeze ibona ushobora no kureba mu mukino ukareba umuzamu Elshanawi nta mashoti abiri yatewe ubwo ni cyo cyagiyemo n'icyo cyagiyemo bwa buryo bwa Cidebere yazamutsaga katumpira kwa ruboneka autera nabi so hanyuma rero piramide irakomeza irotsa n'ubundi ni Fati yaje kuzamura umupira arawutera ukira imbere musore arabasiga bose yisanga ari kumwe na Gilbert Kagege ubwo ni mu minota ya 80 gutyo mu kintu ujya kurangira yisanga ari kumwe na Gilbert Kagege nta kindi ari gukora aramutega mutambika akaguru umukinnyi wa nyuma asigaranye na Pavel Inzira nta kindi umusifuzi oya ni penalty n'uruzi wabigenza ute umuntu ari kumwe n'umusambi imbere ye uramuteze nta penalty me oya rekere nese ni yakoze kuri baro nayo yakoze kuri baro n'ibyo basifuza bwa ati n'umuntu yapfuye naye anaye ni penalty n'ishabura bara basifuza basifuye neza utababekera yorere si penalty naye penalty ariko none se mutangaza umukinnyi yasize abandi bose sibyo uramuteze nyine ni ya penalty nyine none se keretse yatera baro wavuyemo keretse yakora ku mupira wenda aramirike wasanga ndeto nayitinde wasanga babandi bagiye bari kongeza ariko ati ya bati to ry'isifuzi cy'igisambo bati cy'igisifuzi ibyo ngibyo bije bavuga ngo byacobokaga ko apeli yari gishuje naye kwishura sabonaga yataka wowe 92 bati rwose uyu musifuzi bya apeli Ati kuko yashoboraga kwishyura umusifuzi ntabwo namurenganya mvuge ngo y'ibya peri sibyo kuko nta kintu rimwe runda iyo penalite yayitanga atayitanga ntacyo yaramiraga umupira wari umeze nk'aho urangira bari bamanitse ine y'inyongera urumva bagutsinda ku minota 92 nta n'umukinnyi wa peri wakomeye bahise bose mamadusi ntabwo ugiye gukora ku mupira baravuze bati mudufashe match irangire kuko umunaniro wari wose piramide yarabokeje hari uwajekeje we yaravuze ati mwatubabari ni mu gitsinde basi turuhuke kuko ntabwo uvuga nonda uretse umuntu witwa Ramuti witwa Ramuti wabonaga gifitemo umwuka
abandi bose bari bashize umwuka se ugira icyo ugera ko ugera aho mutangaza iyo ikipe ifite possession iri kuri kwirukanga na nkuko ni wowe unanirwa mutagiramo nubwo birukanga na baro barananirwa bo bafite umupira afite icyo gutuza iki gitego bateye koroneri barashitura ubona mayera sigara hagaze bonu bose bashize urumva arashitura mayeri bose basigara bagwirira kwera kweruka inyuma ya kugwirirana ronda uzi gushitura ukabona ikipe iragwirana yose yahagaza ahantu yabuze ikintu ikora showa urumva mayera agara mu mutwe we ahagara neza atereka mu mutwe umutwe mwiza ariko ukabibona ko niyo penalty ijya kujya apeli yabarega bikanya byari bishirira imbere y'izamu sibyo suba ngo kajeje ngo yakoze penalty n'ubundi byanze kunze iyo bakwataka gutyo ayo makosa umutoza umutoza yabuze amayeri avanyemo Dawuda abantu bose bivuze amayeri yarayavanyemo ahubwo nta bakinnyi uwo mupira wari wamunaniye kare abakinnyi oya si Faustin singuyu Faustin umutoza umupira wa aperi wamunaniye kare oya ntabwo umutoza wamunaniye kare akimara gutsinda igitego noneza yahise abura mutangaza izi plan b uzikorerwa n'abakinnyi ne bafatika mutangaza nibyo nakubwiye oya ntagari icyo kibitero uvuga igitego ni kimwe kuri kimwe ndavuga ko yari akiri muri position zo kuba wenda yaza kugira abakinnyi yari kuvuga utari ko aba bantu ndabakina gute noneza na kimwe niba ntabishoboye bantsinze cyane na kimwe yari gifite shuwa yabyo mutoza mutangaza kuri benshi hari ibisubizo biriho tubwira kuri byari bihari byari bihari pe wayatubwireze ndari kubwira ngo wayatubwire yabari kuri benshi sarisene sibyo si muzungu se oya Faustin none se abantu bikubwira kidiebere se warumaze iminsi udakina tubwire abantu none se uretse icyo gikorwa kimwe umuntu akinye se umuntu umwe yuko yatwaye umupira ushobora kuvuga uti hari akarima ariko ntiwavuga ngo wakinye neza kubera ko nta buryo bwinshi akazi k'umuwinga uje gutabara nk'uko nguko wambwira ngo ni ka kazi ko gukora niba ari iminota 45 bamuhaye yagombaga kuba ari hafi cyane ku buryo yavanyemo Dawuda azana Arisene ubona ari umutoza ushaka kugira abadefanseri ba yabibonaga ko ariko atakwa nicyo rero nidasa kubwira kugira ngo wumve purayiwe ko nibyo rero nidasa ari kuvuga azana Arisene kugira ngo byibuze abe yagerageza kunyuzamo akajya akora amakontratake ariko Arisene ubushobozi ntabwo ufite igitekerezo ubwo azana uwo kideberi kugira ngo nawe kideberi yagiye mu gice cya kabiri uwitwa Gilbert yari yavuze ntahagarara urumva poroje dije muri poroje umutoza ibyo utekereza nibyo yakoze kuko aperi yagomba kugira abawinga bihuta biruka mu gihe bafashe umupira aperitirekandi apana kwihuta rimwe suwane yamuzanaga agiye kuvanamo neza oya urabaransa ubu pepe Guardiola ntiyazanye John Stones akamutsinda igitego yagomba kuvuga ngo Dawuda yari amaze gutsinda igitego oya rondasi uretse gato rondasi uretse yagomba kuzana Dawuda akavuga ati Dawuda subira mu kaseri wawe vanyemo wenda uyu uwo nguwo Tadeo Luanga sibyo ariko Suwane simuzanye cyangwa se ngiye guhindura sisiteme nakinaga nzanye ya batatu sibyo yavaje Suwane amuzana kuri wa mwanya wande abura n'ubundi n'ubusanzwe abura ahagarara niyo mubwira ngo umutoza wa ape hanyuma se Suwane ataraza barakinaga uko nako kubanza gushyiremo wamaze gutsindwa bibiri kimwe sibyo rero nzasa urumva wamaze gutsindwa bibiri kimwe ko yakirimo Tadeo Luanga sibyo esike uracyashaka gutsinda nawe utsinde sibyo urataka ariko bikora byombi cyane wowe ariko urataka mutangaza iyo kipe yaramwatakaga imwotsi cyane ndabikubwira wowe nawe uremeza ko ibishashi byari byose ashobora kongera imbaraga ashobora no kubona kugiraga ashobora no kuba yaragize tandanse yo kuvuga ati rero iyi kipe mu minyi ataka mu cyari imishirire ndemera ko ndemera ko yari kuvanamo sibyo Dawuda agasubira ku mwanya we urumva ruboneka agasubira nk'umumediya ateri ushobora kwihutisha umupira agasubira mediya nuko yaje kumusubizayo urumva akavanamo la mini ba nemera ko umupira wari wanze ariko umukinnyi yari yongeyemo afasha hagati akanafasha defanse nyine uzanye umukaseri watsinzwe bibiri kimwe ariko yazanyemo n'abakinnyi ntiyazanye baramutese nyuma yawe ndatangaye niba
Denis ari kuvuga ati Lamine ba byari byanze ubwo ni babandi beza ati Lamine ba kwera pressing bakorera biramutashye oya warakoresha byari byabananiye birukanga inyuma y'umupira afite mu gice cy'ambere abakinyi bari bari hasi uwitwa barafinda nk'ibisanzwe Lamine ba nawe nuko oya we yirukanze inyuma y'umupira sho nyinshi abandi bose bari aba defenseur urumva Lamine ba yirukanye wonse inyuma y'umupira cyane sije yagomba kumuvana mu mbo dusi nuko regana nuko rero namutiwe mu minota yagiyemo nonese ko na mama urumva yarafite nka ruje ewa nk'abakinyi babiri batari ko numva abo mwitabye bose ko byarya oya uji ariko noneho mugi ushaka projet gutsinda nonese mutanaza icyo rero ni dasa kubwira kugiyazanye kidebere imbere y'abandi yabonaga oya yabonaga ko uwitwa barafinda we ari ku defanda ari cyagitegereje n'icyo barafinda umva mutangaza cyagihe bikiri kimwe kimwe arabibona ko bicyoka yajya akora kontra bamuroshye bamuroshye ibiciriro uriya mukinnyi wa piramide witsinze igitego mu mukino ubanza yakomeje agakina kandi akabarafinda yamuvanyemo Kidebere ntabwo yaje agakina nabi nyine nanjye nicyo nkubwira Kidebere yaraje abura umuntu uza kumuha baro sibyo gudefanda n'abidefandaga ariko umuwinga aza no kwishakira hagati aho ngaho umuwinga nese nawe ni Mama Dusi umuwinga ariko z'ikipe bakenaga nayo nyine nibyo nanjye nakubwiye ni Faustin oya wowe urashaka kwishyira amarangamutima yawe byageze aho buri umutoza agira tandansi aravuga ati rero ndi kubona banyataka ubutitse bitego n'ibiri kuri kimwe uwakora agatekinike ko kuvuga ngo bitaba nuko wenda batamuhaye na interview ngo avuge ndatekereza ko yari kuvuga ati aho kugira ngo bize kuba bitandatu nk'uko byagenze umwaka ushize reka ngenze make nzane na Suaneda oya ibyo waba yarabanje kugerageza gushaka igitego kirabura azana Kidebere abona ntacyo biri butange n'ubundi azana Risene no yare oya yareba gato ujya mbere yuko Risene aza yahise azana Suane akareba kuri aba Risene n'abaramutaka bati n'ubundi ntacyo bari buhindure reka noneho mwumva n'icyo uvuze ngabanye ibitego nuko nguko kandi ntabakora ikinyuranyo mfite bajya gushaka igitego buriya nicyo bisobanura amaze rero gutsindwa icya kabiri aravuga ati reka mve kuzana ba Risene n'ubundi byose ntacyo nyiramira ariko se ubundi Mama Dusi Mama Lamine ba Gilbert Ruboneka byaba byabananiye wa mugani ngiye ko aribyo mvuga ko aribo twari tumaze iminsi tubona APR igenderaho ukambwira ngo abo ba Risene nibaze nibo bari bubishobore igisubizo ni oya kuri benshi nta bisubizo umutoza yari afite no mu kibuga rero nta bisubizo yari afite no mu kibuga yagombaga kudefanda akagerageza akavuga ati wenda ibitego bitaba byinshi ariko nawe nk'umutekinisi yabibonaga ko agomba kubitsindwa rero ntacyo igenda uko umutoza akaba yaguha ingingo ivuga iti abakinnyi mfite barabaye abaye niba uri Lamine baba navuga batura umunyamari bazanye mace nk'iyi nini z'abakinnyi bigaragarizaho ukabaye uyifasha ukabura ntabwo uri bubitege kuri buboneka wari kugira ngo iyo piramide kugira ngo ikugure ni uko izakubona wagize gute wayizengereje cyane none nta kintu na kimwe ukoze burya ni ukuntu ikipe itsindwa ariko adiverisere akagenda avuga ati harimo akakinnyi nabonye kazi uyu muntu yakinaga APR uretse kuvuga ati wenda ruboneka na Kerema nibo umunsi wakwita meri jweri ba APR ibyo rero ubwabyo biba ari ikibazo waragiye ukagura abakinnyi bahenze b'amafaranga navuga ko aba bakinnyi baguze ntatandukano rinini kugaragaraamutima yanyu wewe ntabwo mbifata kuko ntabwo batsinze bitandatu mu by'ubushize byivuga ushaka kubigabanya urumva kandi ni amayeri y'umutoza jyewe mfata k'umutoza kuba byagabanyutse oya ni amayeri y'umutoza muswa kuko jyewe na n'ubu nemeza ko umutoza wa APR mwaribeshye oya bibeshye ku bakinnyi cyane baribeshye ku buryo bugaragara wowe ndabizi ukunda mwigisha wawe wawe yagenda mbwira umukinnyi gihorere nakubwiye ngo umutoza wawe umutoza wazana uratubwire ingingo ku indi gace uratubwire uti Lamine ba byari byamunaniye si ko utubwiye si wowe ubyivugiye si wowe wabivuze ntabwo nakubwiye ngo Lamine ba yirukanse umwanya munini ku buryo yari yarushye yagomba kuvanamo Ramuti ntabwo yaje ngo umukinnyi akine nabi ahubwo ikibazo cyabaye umutoza nakubwiye nta mayeri afite Lamine ba yirukaga inyuma y'umupira ko inyuma ye hari Dawuda ndetse na Tadeyo wenda mvuguta ahubwo nta mipira yabonye mutangaza reka tuganire gake gake nabyo tuganire muri aba bakinnyi APR yaguze vuga reka tuganire na Leonidas oya ariko namutangaza ati nabonye mubigaragarira amaso mutangaza vuga nta kibazo nushaka nuvuge mubigaragarira amaso
abakinyi apeli yaguze nta mukinyi uri gukora itandukaniro uravuga ngo Mamadou Singh aragonga umukinyi aramara macenye nta shoti narimwe aratera mu izamu ibyo se nta kintu kiba kirimo nta mukinyi mu muri turava turugero nk'ikipe wenda yarahiri Tripoli ejo yaradefendaga imbere ya Simba ariko Mabururu kukwereka itandukaniro aratera muri vile nk'ishuri eshatu sibyo ukabibona kwereka uvuga uti uri umwataka niyo wenda byaba bita ibigitego cyaba kitagiye ariko ukabona ko yatsinze kimwe aragerageza no gutera ariko urabona ko wenda yatera umuntu arimo akantu ariko Mamadou Singh muri iriya mace nawe yarabuze kugera naho mu musimbuye yananiwe ukajya kuri Lamine Ba n'umukinyi ukina imbere wakaba ari premier kavuga uti aragufasha igihe afashe baro aroroshya kuba baro yagera muri izo mpande cyangwa se n'uwo Mamadou Singh akabubona ari umupira mwiza ari pase nziza abonabo nuko ujye kubakinyi bari kuri bench Lamptey axe aheruka niyo muri Sekafa kuva icyo gihe n'umukinyi tuvuga tuti jya bari barabitubwira uvuga uti ni kaka ni kuri arihira bari bahuye na arihira arihira bigitse ngo Mamadou Singh yatsinze uravuga uti mwikabiriza n'uwo gusodoka ni Red Arrows na kuri final oya kuri Red Arrows niho yagiyemo koko aha kuri final niho muvuga ko hari aho yagiyemo akagira kantu akora ariko nge nkabwirana ni ugusodoka nta kintu kirimo ubona ukamureba waje rero kuri aba ba Kideberi ba Odibo aho buri bisubizo kuri bench ni kigaragaza ko wenda Dauda sawa wo wavuga uti arimo arakina hagati mu kibuga yego sibyo erega nukuvuga ngo babakinyi nubundi ni APR abakinyi gura nubundi ni babakinyi bo kuza bagakina mu Rwanda bakazizengereza bakazitsinda ku bubaraje rwose banazitikure mu gitondo na nimugoroba ariko byagera ku Rwanda mpuzamahanga nubundi bikagaragara ko nta bushobozi bafite bwo uyu munsi umukinyi mwiza APR ifite ni ruboneka ni ruboneka uyu munsi umukinyi ifite ni Krema eh ukibaza uti rero uwo suwane waje udafite ubushobozi bwo kuba yakina na Yunusu na Krema uwo kugeza aho Tadeo Luwanga umutoza avuga ati rwose ndabona ari nawe ushoboye yigumire muri uyu mwanya nyamara abantu bavugaga bati nta kigenda abo b'imbere ukageraho uzana ba Arsene abo ba Odibo warabaguza amafaranga afatika aho ngaho tubibona ko harimo ikibazo n'imigurire nesheke mu kugura nesheke mu kugura kuko utakwepa ejo bundi tusoma buriya butumwa bwahoze ari chairman ababwira ati mwarahize ati ni muhigure rero natwe twarahize nibyo nakubwira ko ngo bajya kugura bariya bakinnyi bari biyemeje bahamya badashidikanya ko amatsinda bagomba kuyajyamo amafaranga barayabaha ariko kuba nta matsinda agera muri miliyari barabivuze uravuguruza ntabwo byemeza noneho uravuguruza sidi none ndabihinyuje urahinyuza sidi ndabyanze ndabiguhanye nakataza nakubwiye ko ari imyaka itatu apese project yayo mu nama yihe wari uyirimo mu nama yihe yahigaga wari uhari ngewe nabonye ubutumwa bw'umuyobozi yanditse yavuze narahize natwe turahiga nta mwaka utazashira abantu bahiga abantu urabahiga Richard Kano Richard Karasira yabivuze ko bamuha amafaranga kugira ngo arokirite abakinyi bakomeye azajye mu matsinda ayo ni amakuru ufite ayo ni amakuru nta makuru ayirimo ntago ariyo banza uvuge ko atari yara yawe ni yawe ushinja cyane nubwa ushinja icyaha ikimenyimenyi cyaha nubwa ushinja icyaha ikimenyimenyi cyayo makuru ni ubutumwa bwa CDS buvuga ngo mwarahize mugomba guhigura nkuko natwe twahize icyo ni ikimenyetso cy'uko byanze kuza bajya guhiga no muri diskuru nyinshi za CDS akunze kugaruka kwa APR ari ikipe ikwiye kugera ku mwanya bajya guhiga nuko hari icyo bari bahawe kisumbuye nemeza ko APR ntabwo yagura abo bakinnyi rero ni tasi oya nabo nabajya na abanya oya buretse gatoya uca mu ijambo uravuga mu kanya wigeze wumva ubwo butumwa umwaka ushize ubwo yatsindwaga bitandatu ubwo butumwa bumeze nk'ubwo ngubwo busohoka warabwumvise bw'imihigo bavuga ngo mwarahize ni mugende muhigure mugere mu matsinda ubwo butumwa bugeze wumva butambuka ni iki gitumye ubutumwa nk'ubwo butambuka muri uyu mwaka nuko uyu mwaka bahawe amafaranga y'umurengera yo kugura abakinnyi kandi nabo bakiyemeza kuba bazajya mu matsinda ko akaba miliyari ndetse ashobora no kubarenga ubwo rero icyo gihe cyaba ari igihombo gikomeye kuri APR baragiye bagura abakinnyi ba nta kigenda ari nacyo nyine uri kugarukaho biza kugaragara ko mu byukuri ari abakinnyi badashoboye kandi biragaragara bitangaza tubanze twemeranwa aho ubundi gusezerera uracyemera ntabwo byemera yewe ndakumvira mutangaza agire honeta projet ya APR Football Club yazanye abakinnyi beza Leonidas yabasuzugura atabasuzugura nibyo ni uburenganzira bwe sinza kumubuza ibye urumva
APR iri muri proje y'imyaka 3 abakinyi harabo y'imyaka uya buretse gato buretse gato buretse gato reka kwihuta sibyo APR yihaye intego y'imyaka 3 sibyo mu kuba yashaka kujya mu matsinda harabakinyi asinje imyaka 3 anabo yasinje imyaka 2 sibyo ikindi umutoza yamuhaye proje y'imyaka 3 nubwo gye nabona ko azayihigura we sibyo bakwiye kubanza kureba icyo bashaka undi mutoza barangije bubaka ekipe par etape ekipe ntabwo mu mwaka umwe cyangwa ibiri urumva wakubaka ikintu ngo wumve ko gita kijya kugasongero kereka ubyutse umwana w'uruhinja uramutuma iki barayubatse se cyangwa barayishenye aperese barayisenye barayubatse cyangwa barayishenye barayubatse icya mbere iyo hubaka Dawuda afite imyaka ingahe seburetse uyaburetse uyaburetse wansubize Dawuda afite imyaka ingahe seburetse gake abanza usubize icyo yareka kugenda birukanye abakinyi bangahe basigarana bangahe birukanye bangahe birukanye bangahe nyine wowe bari bari wowe se umubaze umurenga fitina jarama yaramaze yamaze gusaza umva reka tubare Christian yaramaze ntabwo yari yari muri projet za agiye Shaibubu yaramaze yaramukuru kuruta Tadeyo yaramuta Tadeyo kuruta Tadeyo kwako none haruta tademya Shaibubu afite 35 Tadeyo afite 35 Tadeyo afite 35 nyine yirukanye birukana abakinyi komeza abanyarwanda bo barabirukana turabyemera kuko bari bazanye mu nkundura nyine yo gushaka kwigura oya komeza nushaka kuvuga komeza abo banyamahanga komeza bazanye Irene Irene na nuza na Christian ndi umugono to Irene se none subire ni wa mugiranye na Irene se ya ninde mutose Irene taranagiye mu misiri utaranagiye no mu misiri ntabwo yarafite lisansi ntabwo yarafite ibyago Irene harya ngo nawe ni projet nyine none namuze guseka muzungu si mutose ko mutangaza abantu dusobanure kuri aba bakinyi b'abanyamahanga urabitabeza ushinzwe ese kwa makanyaga muri ari amakuru iyo projet we nawe yituzaniraho yanditse kandi mutangaza ajya rewe wicaye hanga akavuga ngo nabiriye iyo projet ni wowe ni nakubiye ko ubwamo ahora yivuga yavuze ngo ishyira urameshyira mutangaza nabuhijwe ni wabivuze yari icaye hano uravuga ngo navuze ko ubwabo ubwabo uretse gato uretse gute chairman nibi hari koko ngwire mutangaza makuru isobanuye uvicaje na yarasobanuye namusabye ko ahubwo keretse iyo projet ni wowe wayikoze nge namusabye ko proje nje nagane n'abayobozi ba APR wenda banamurenzeho sibyo proje ya APR football club ni mu myaka 3 bayitegura sibyo ahubwo namusabye ko mureje kubigumisha mu mapuri wanyu muze bibwira abanyamakuru urabesha cyane mbesha gute wowe waravuze ngo ndayihari nakuge irahari naravuze ngo irahari ko taza ngayisobanure nibi hari wayibwiye abantu nyine nje namusabye ko proje ye proje ya APR yizi sibyo ngwino mwitangaza makuru ubabwire ngo turimo turuba kapere yo mu myaka 3 iri imbere icyo gina rakizi n'ababosi be barabizi uja kukubwira ngo wahiguye ababosi be yabagiye imbere arababwira ati mwebwe ni mu mpamo faranga ni amagambo yawe kugira ngo ubone uko uyikasa ahubwo ayo naya kugira ngo ubone uburyo wenda hari ujya kureba udefanda abo baguza abo bakinyi urebe ko babiringaniza n'ibiki ariko amakuru ahari amatsinda yarasezeranyijwe nayo yasezeranyijwe na amatsinda yasezeranyijwe ahubwo ikigiye kubaho ni kimwe gusa wowe urimva mu nyungu zawe gikomeye ahubwo uzababana nyaka prime ngiye ntanga prime ese mutangaza reka nkubwire uyu munsi aba bakinyi nubwo uvuga ngo ni projet y'imyaka 3 uwo Lamine Ba utageze icyo kwereka uyu mwaka ntabwo agiye kuzamurira urwego muri champion uretse gato yihorere ntabwo agiye kuza imbere ya Rutsiro imbere ya Marino uzatsinda mu buryo bworoshye ari hazamurira urwego Lamine Ba wabuze hariya Mamadusi ibyo yatsinda n'ubundi na Mbaho Mayele yabitsinze muri champion u Rwanda uretse gato ntabwo Mamadu n'ubundi nemera ko ape nemera ko yahubye wa winga sibyo ubu ni wagira inama ikoreho ni dasa bivuga yarahiye hose igahindura uburyo bw'imikurire igitego ni wagitsinze bafatika mutangaza ntabwo yahiye niba mudafasha APR ngo igura abakinyi bafatika ntabwo urayica kandi urabundi ibintu bizahora gutya buri mwaka mwe mwibwira wowe uyinengano nge cyo nyibwira ni kimwe APR nigure abawinga bazima naba winga isigaje niyo yahombye abamediateri bazima niyo yahombye abawinga naba mediateri bazima hanyuma yiyubake ku buryo bufatika ibyo ushaka kugira ngo abone amaranga mutima ya wicaye ariko nimukomeza kujya muyubakisha gutya abanyamakuru bakagiye kugura abakinyi abantu bakajya kwigurira abakinyi mu nyungu z'ibibazo nabo gye ntabwo ufitanye ibibazo n'abanyamakuru nibaza niba bumva ari bo bazi umupira bagende ejo bundi niwavuga ngo nibo bayitera umwaka none se niba yihuteye ntabwo bibonye ko ivuyemo none se nyine urangana mutangaza urabona hakenewe iki
Obungu muri aperi aperi futebolo kreme nareho ni dasi ndaje mbaza icyo kibazo njewe hari bamwe bavuga bati kuva mu buyobozi kugenda ukagera mu bakinnyi no mubagura bakinnyi akwe kuba miminduka mutangaza urabona muri aperi hakeneye gukorwa iki niyo myaka 3 turi muravuga ariko sinemeranwa nawe iyo myaka 3 kukubuyobozi bwayo bubabu ariko se ko kuba hari waza cyukabatunga mikoro CDS arahari nawe jaje umutunge mikoro aha tubwire icyo ubona gikenewe muri aperi Murapere Football Club mbere na mbere babanze bahindura umutoza. Ah. Ariko ni byo bamugana. Yego. Tewe ronda sakunda yakundaga na kiri na mushuti wa. Komeza nge ndagerwaho. Urumva bavuga ibyaho bya rwo ndasura bishakaho iki? Apere Football Club abakinyi yaguze harimo baba ya flop, aba winga, sibyo? Ni shaka abandi ba winga bacaye. Iyongere ishaka umukaseri Tadeo Ruhanga zabarangije imyaka ye niyo. Urumva? Bamushyire ku ruhande bungire bashake abandi bakinyi ntago bagomba gukina bagura bakinyi munani nge nemeza ka Apr Football Club ubwo bavuze bamaze kuba batatu urumva ni batatu maze kuvuga bawinga babiri batyaye abawinga babiri batyaye numukaseri numukaseri no kwirukana umutoza urumva nicyo umutoza kwirukanwa urumva nambaoma nambaoma kumurekura akaba yarekurwa nk'ubu ngubu umutoza nambaoma kurekurwa akazana undi mwataka abakinyi bane baneka bizabacyaye abanyarwanda bo mu Rwanda bo umudefenseur wa kane agomba gushaka abakinyi bo mu Rwanda uzaje ufasha kajeje agomba gushaka uwo mu Rwanda sibyo simvuga ngo bajye gushaka bo hanze ndibarangiza bicare bashaka umutozo ufite icyerekezo ubwo nkaba rero nakubaza murumva utaruriya muri amunyabwoba mfasha kujya gutenja kuri Honduras abo nubundi baguza abo bawinga ba flop inzu uvuga ko aribo bazongera bakabagura ntabwo haba impinduka muri rekiri nta mupira utagira flop urumva na Man City ijya kwiyubaka yatangiye igira flop sibyo ikipe iri muri projet igira flop Mani yuna nubu yaguze umukinyi wa miliyoni 100 Antonio icarahe none se ni byiza umupira gidi gya flop yuseyo irishimye umupira wavamo flop uja witanga urwo rugero ikipe kuba mvango rero ni forfoce niba baraguze umukinyi ngo nibi cyo yarapfuye ngo nibi barashoye miliyoni gatubare oya niba barashoye buretse gato ni yu ayiri irishimye buretse gato niba barashoye miliyari sibyo bakagura bora bawinga babaguze ku munsi wanyu bakoba banje kugura mu mediateur nabata n'umwataka sibyo n'umudefenseur ariko bazagenda bavuga ngo inyota dufite ya mbere ni umuwinga ugezweho wiyo 300 cyangwa 200 sibyo yego aho bazamubona mwiza sibyo kuko nibake bakinya bazagura bazagura bakinya munani muri miliyari yindi bazashora ku isoko umwaka utaha yego urumva ariko ayo mafaranga akomeze gutekirira abantu bayahekeje amafaranga asa yawe rero ni dasi uje wara yawe ufite muvuna nanye nagoze 1000 kakanya ndabika gusakuza amafaranga asa yawe rimwe yo baguhaya amafaranga ubugi ubundi baguhanduka ubugi igihugu kigeza gutekera ubundi niwe wari uri kuvuga uti igihugu kigeza gutakira urumva nta amafaranga ya aperi ara yawe amafaranga ya aperi ntayuba ka aperi mutangaza giguherekeye ngo twagiye kuri yo ni dasi njewe cyambere cyo gukorwa icyo gukorwa icyambere ubu buyobozi nibuveho bwegure nishari rwose yegure pe yegure ubwo uravuga uti nkuyoboye projet nkuyoboye nubundi yavuze ko ari we nubundi yavuze ko ari we ugomba ko ari we bigomba kugerekwaho sibyo ubuyobozi bubanze bwegure bashyira ubundi mugihe amaze uvuga ko yeshuwe eh yareshuwe uti gute ubundi nawe siwe ariko ikibazo yagize nuko yagize abamujya mu matwi bakamukoreramo bakamukoresha penalty ari wubazanye se cyangwa nabukuru ari wubazanye ari wubazanye hanyuma uwo namara kwegura ubwo ni yegura rajyana nabo bamwungirije babandi ngo bashinzwe za komisiyo za rukritoma ari ba Kadafi nabandi baguranye bakinyi babanze baho bagende n'abapampe bagende haza umuyobozi bushya bwa peri urumva ubwo we cyambere bavuga uti muri administration amavugurura muri administration ubereye ku muyobozi wayo kugera kubo kuba mugaragiye bose n'abanyamakuru bicutize abo ngabo ahubwo ni kiboko kigeho wabo banyamakuru bajya kwijandika muri ibyo bintu hanyuma rero kubakinyi nanjye ndemeranya na mutangaza ariko bose ntago ariko wavuga ngo abakinyi urabirukanye nibibaho hari ari umunyezamu Paveri urumva yego hakaba abadefanseri burya babiri ntago bahagije Swane hari ubwo nuwa gatatu yewe ubundi ruwa kana kuriye gushakwa niyo yashakwa hanze cyangwa se imbere mu gihugu ibyo ntibinde kuko abanyamahanga barongerewe ariko muzima atari ibyo ngibyo byo kujya kuzana abana akigende
kwa kajeje bakahashaka umudefansiri muzima wo kuri kabiri w'umugiyo yabo munyamahanga urumva kuko biragaragara ko kwikorera ikipe kayikoreza uwo kajeje nabyo ari gukorera umuntu urutare Rwanda hanyuma no kwa Claude ubwo nabo bashyizeho umusimbura Rene nta kibazo urumva hanyuma kwa Tadeyo naho bagashaka umukaseri nange ndabyemera ukiri muto ya nyine ushoboye ubwo Dawuda akabara hagumye Rampti are hanze nuko nyine cyama faranga we hanyuma Odibo auto hanyuma bawundi wundi ninde kideberi auto urumva ubwo kandi ko abumvuze nabo bazaba nasoza kimwe na Ruwanga na Pam Mamadusi na Pam akagenda Mamadusi bakamushakira undi kurumva burya ntago ari ngombwa ko ari na byiza ubonye umurusha umwata kukomereka yego umurusha hanyuma bakaza nabwo ndi nindi ku mpande zose unavuze ko bagomba abawinga basoba banzirirwa naba winga babiri umukaseri umwe umunyezamu kugiye gusubiza mu bakinnyi oya ni batanu ndumva abo ushobora kuvuga ni batanu umuzamu umwe nge umuzamu namwihoreye okay umudefanseri umwe ku rwego rwo kurwego muzamahanga yego ugashiramo mukinyo umukase no kwa kajeje zazanga yo nusomenyeranye na kwa kajeje najya yo nkakira yo umwakira undi mushaka udevanse undi munyamahanga kuri Brax oya Brax wenda niyo bashaka umunyarwanda bakaba bane defanse bane kuko kuri kabiro shaka umunyamahanga reka mugire mutangaza kuri kabiro ni umunyamahanga umwe sibyo reka tuvuge wenda iyo baza nko kugira amahirwe bagakomeza ari ya matsinda bari kuzakinisha abo defanse batatu ne mikino ya champion ni bikene zotanga arahari tutanga muri axe ntibashaka gukina yose urumva ntabwo ari uwo nguwo oya wenda ahubwo kuri kabiri uko ubivuga bashaka gushaka umudefanseri mpuzamahanga reka ni nk'ibyo byose nose mutangaza niba tuvuga tuti mwebwe mwivugiye muti Chibi yakiniraga muri box ya adversaire dukeneye ba badefanseri batavuga ngo ngiye gutuniye kwaho ngaho inyuma reka nanjye njye gushaka igitego kabiri kigeze n'umutoza ko ntacyo kivugaho umutoza mutangaza agira avuga ati umutoza akwiye kwirukanwa umutoza nibucaka kujya mu matsinde nta wamugumana nawe byose byagendana ashaka umutoza ukomeye ukomeye reka amafaranga arabibemerera yatoza uyu mwaka wose ariko umwaka utanga atangira none se urumva atari ya miliyari usubije ku isoko kandi wansekaga reka ngende ashaka kubaka umva ikibazo cyawe utangaza sindi kwanga ko miliyari isubira ku isoko ariko jyewe nayigabanyije bakiri bake icyo wibaza ni umuguzi n'uyijyana ikibazo si miliyari kujya ku isoko ahubwo ikibazo ni umuguzi ujya kuyikoresha uburyo cyayikoresha nabi miliyari wayikoresha ukajya mu baguzi ho urashaka kubirukana abaguzi nibo bakwiriye kwirukanwa bagura abakinnyi ndetse abaguzi ntibagira guhonda bashobora guhomba baragenda bakiba bakihengeka hirya iyo ngiyo bakaza bakabeshya ariko wowe wemera ko ikipe ishobora kugura abakinnyi icumi bose bakaba beza ariko umukinnyi reka nkubaze reka mwe nkubu nawe mfite ijisho kandi umukinnyi arakubeshya reka tuganire gakeya nawe mutangaza dushaka noneho tuvugire icyarimwe we ntabwo tuvuga icyarimwe turakureka ubu amakipe agiye mu matsinda ntituyabonye abakinnyi bazo ntitwagiye tubabona niba ushaka kuyajyamo warebye abakinnyi bari muri ayo makipe yagiye mu matsinda beza ugatangira kubakurikirana bakwemerera se kandi ikipe yawe izodoka urwo ni urwitwazo mwashyizeho ngo mutangira kuvuga ngo umukinnyi ngo ntiyakwemera kuza muri APR ngo kubera ko ngo ahenze wajyanye amafaranga amushimisha nta mukinnyi wanga kuza mu mafaranga ko barambye ntuvuga ko bakomeye yego ko bemeye nubwo nyine barawo ntacyo bari kwerekana Lamine Yamal ntuvuga ngo yaravuye muri Mali yaravuye mu gakipe kari aho ngaho katajya kagira ukagira rero ni dasi icyo uvuga abanza hahinduka uburyo bw'imigurire rwose ubwo ntabwo njyewe sinjemera uburyo bw'imigurire yabo ntabwo bakiri babo baguze barafurupinga abo bantu baguze seze ebyiri baguze bakiri fosite bangahe baguze kuva kuri ba paverinzi oya tubanza turebe abahari ariko tunanyuze abo uyu mwaka baguze barindwi ubwo n'abanyarwanda tubashyize umunani niba arimo oya babanza abanyamahanga ntabwo tuvuga abanyarwanda byo abanyarwanda byo guze ari Yusuwane bagura Dawuda bagura Lamine Ba bagura Chidiebere bagura Odibo bagura Rampti batandatu Mamadusi barindwi abanyamahanga barindwi mu banyamahanga barindwi niba ufuropinzemo babiri
Ariko se gahose gahose. Ariko se gahose gahose. Abo baguritse bahite babafata ahubwo. Nozo zaka bafata mu kibuga cy'indege ho. Fatire ku kibuga cy'indege. Baba wabo bise criminals. Nabanyabyazi. Ntago naweze abantu ntago mwanyumvise neza ubu bafata ninde. Nyine urafata abanyabyazi se nabanyabyazi bakoze icyaha. Ntago ari inzego z'ubutabera zibafata. Bakoze icyaha. Ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Bakoze icyaha. Ubafate bujye kubabaza ibi bintu babibazwe. Aya mafaranga batikirije muri aba bakinnyi. Ikipe kabita geze mu matsinda kandi bigaragara ko bakinyara abana cyane. Uravuga ko nka body cyakindi twise body ya pere cyangwa se bwa buyobozi bwo hejuru bari bari nabo bagurana nabo bari bari bagurura butabarira hafi bagahita bufata baguze ababuze bakabibabaza. Erega ubundi ni kibazo cyo gusezererwa Faustinho buri bujya gusezererwa wanasezererwa ko tuvuge wenda iyo biza kuguma nka kimwe kuri kimwe baga aperikata kagatera amapenalty cyangwa penalty cyangwa se ugasezerwa kubera icyo gitego byiki niki cyangwa yanganyije nk'ubusa kubusa baravuga bati uri mu nzira nziza abantu bari barakubaza indirimbo yabo yiture twigende banze uvuga indirimbo watuye nijyana nibyo se ndirimbo ni yayindi n'umwaka utaha nibaguma gutya n'ubundi zongera iririmbe nyine yiririmbe cyangira umuntu gitera agahinda agahinda kandi waririmbije n'ubundi nase umwaka yiririmbira nyine abantu bose bayumve ko n'ubundi bayisanza aho yiririmbe bitumva ariko cyane cyangira umuntu gitera agahinda sibyo ngibyo se oya nyine arindi waririmbye jo wandirimbiraga kuko n'ubundi umwaka utaha bazatombora indi piramide nta piramide izabara Jack Casablanca nitara Jack Casablanca izaba mamelota nabonye hari nababigoreka ngo icyicaro ngo cyakafu ngo kibango mu Misiri ngo APR ngo zitomberwa ngo ikipe zikomeye abantu bamenye urwego rwa APR ni nokrasi ni bigomba gutomborerwa kuki se Yanga cyangwa Simba zose ni duturanye ngo zitomborerwa ibyo bigugu nuko urwego zagezeho amanota zabonye kuri coefficient kwa viza bafite ibemerera kuba batombora amakipe cyabara abaperi ndo rwegire n'amatsinda ubundi kugira ngo twigobotore iki kintu igisubizo ni kimwe ni ukugura neza nicyo kigugu cyaza ukagikubita ariko nimukomeza kugurirwa n'aba bantu bakajya baba Afurika bakinyi ba ntakigenda n'ubundi ejo bundi muzatombora piramide mwongere muvuge muti nacumuye iki mwimanyi ko mbona abandi bahaha ko mbona abandi bajya ku isoko nkabona bageze mu matsinda njyewe ndazira iki nacumuye iki mwimanyi kuko mutanga sa urebye nk'amakipe ari muri aya matsinda izaperi yashimaho ni nkeya nyine yazitsinda zimwe letari jolipaseni Eri Hilali ya Benge ihora yo yibera yo yakoraho ni mwibyo byose ariko icyo mutangaza agiye kumujeho nanjye cy'umutoza ndakemera ubundi nushaka no kujya mu matsinda shaka umutoza nyine wayagezemo yagezemo ariko yumva ntago ari ku rwego yagezemo muri monastire akora ko yari afite abakinnyi beza ni umunyabwoba oya biragenda n'umutoza n'abakinnyi ibyo turimo turavuga ariko rero Leonidas aratupfunyikiye yeje yadusesekanyije indirimbo yakabahaje ntago ari ya ndirimbo wayemeye hari agahinda wakanyagoze arya yarahiri oya na yararirimbo nabonye kuri Leonidas TV n'ubundi yongeye agakiraho icyangiye umuntu Leonidas Sport Channel mujyeho yayiririmbe tukubita akaririmbo abantu bakeneye akaririmbo kawe ese wowe waririmbye nawe ukaririmba kamuterera ahita akomereza wowe ushatse wambwa uti agahinda karakanyagwa umuntu agura bakinyashaka amatsinda
Aga inda karakanyagwa Aga tanga miri ya rashaka matinda Aga inda karakanyagwa Mwuko njine nuko mwese arichini Ari kwichiso vizo ni chine Kuna jizema wanyamakuru wakuzbe Wanyamakuru wakizi chipe ya ngabu Yes, cyumvirizo uri gutera abayobozi ba APR bakwiye kugumaho abayobozi ba APR bakwiriye kugumaho ega n'umuyobozi ubu nta bandi bahari ni umuyobozi umwe chairman akwiriye kugumaho ahubwo bakamushakira izindi elema sibyo abapambe bakareka kumunesha mugani wa none dasi sibyo ko abapambe bashaka gukora cyane kumurusha icyo wakemeye icyo ndakemera rwose abapambe bajye ku ruhande none niba abapambe bamurusha bamucengeramo baka ugasanga rimwe na rimwe nyine nuko yako na komite afite rondas oye komite ifite abapampe bajya ku ruhande nuko abumva buya abumva ko yako nari wenyine ariko inagira abantu bicarana mu nama bakavuga ati twege turi ya minera natwe sibyo turakora ibyacu aho ngaho zumva abo bakorana ariko umupampe arahaza kujya mu matwi kubera ko udafite izindi ngufu zikwegere zituma umupampe zumva ibitekerezo byacu uziko nta handu wemera ko ari kubanza ugimbwire komite ye si nyene kugira ngo ubone ahantu uwumvira ibitagenda neza muri APR ni hake cyane biturutse kugira gute kandi burya nta hantu hatagira ibigenda neza n'ibitagenda neza burya bibaho ariko systeme amakipe yacu yubaka ni ya yindi yo kuvuga ngo ibitagenda neza rero nyaboneka mu byihorere ari naho nyine abo bantu rimwe na rimwe bahagurira nyine n'abo bantu bakamwe nyine abapampe binjirira nyine barubona ko nta komite bari nabo bakipanga imyanya harabigize ba vice president harabigize ba secretary mutangaza ubaho urwuho abo bantu nagaruka ubaho urwuho abo bantu iyo wigunze uri wenyine ikintu kiremereye gifite abantu hafi miliyoni kiri hejuru yawe iyo udashoboye kwigobotora abo bapampe kandi abapampe ni ubuyobozi bugomba kumukorera ubuyobozi foste ubuyobozi ni bwo bugomba kubirukana ari wowe wabizaniye nakiri wabizaniye ni wowe wabizaniye abantu bakora imirimo itanditse ni bo bizanye abapampe benshi muri APR yabasanze abanyamakuru benshi ariko yasanze ariko harimo abatsindiriye bitsindira noneho babi cyane harimo abatasanze abo nyine nabo baje bitsindiramo nyine kugira ngo barwanire hanyuma se baba baririmbye se njye nigeze mbari event managers event manager nyine niba ravuye mu ikipe aje gushaka mu rugati nawe ugomba kuwucukura ugura abakinnyi nyine ni wowe wamuzanye n'abayobozi ariko baramushyigikiye ko yicarana nabo iyi miriya ariko ugura abakinnyi ntabwo yaguze abakinnyi babi niba ndacyamushyigikira na nubundi ndacyamushyigikira keretse niba bumva ari ku ijisho ryanjye n'umuntu warebye PR kuva kera abakinnyi nabo ntabwo mbizi ibya Kadafi simuzi yigera aho nzi Kadafi uramuzi muzizi uramuzi muri ape muzi agiye arumuvana nk'abandi uramuzi cyane muzi ari umufana nk'abandi utangazajya wakwifurije ikizi kipesha abo wa muntu njyewe APR ntabwo yayiguriye nabi abakinnyi wabahomba n'ubwa mbere nakumva umuntu ukunda ikintu akakifuriza inabi abakinnyi wahomba urumva nta muntu utagura abakinnyi ngo bahombe na Manchester ifite bamba sikawutingi manager benshi ntihora sibahindura ugira ngo se ntihindura uranabaneje dore ariko muratuma ntabona umwanya wo kuvuga umusifuzi watsinzwe test kabashaka turaje tubanze twamamaze ubwo rero kuri APR nibyo ngibyo iragera hano i Kigali mu kanya yitegura shampiyona uri weekend turi rwose umupira wacu aho tugiye gutsinda Etincelles abakozi ba APR mwese urumva muze mumanuke rubavu umupira wacu bupfuye none se nk'ubu ngubu nikina na Etincelles igakina na Kiyovu igakina na Muhazi ikazitsinda bitanu bitandatu tuzavuga ngo irakomeye nitwe twaziteje inzara se nyine aho ngaho niho hahandikwaga nibyo bituma izongera muri merikati itaba ikaba ari nko gutangira bundi bushya kubera ko muri shampiyona nta kompetisiyo yari ihari
Harubwo ngo tuzazamura competition none. Ubu umunywanyi John niwe ngo harumukunzi wa mbere bamubwiye. Ngo turaje ngo tubabazereyo ngatunga ibyo turabimenyere ngo numva ari ikintu gishyumbwe. Niyo mpamvu nanjye nakubwiye ni APR abayinyega bayitegereza mu kwezi kwa 9 cyangwa kwa 10 ngo bayinkwe nene. Kuko niho nyine babazi ko tuzahuriramo no ruva gusenya ariko izi miliyari zakaba arizo gukura hayo mateka mabi nibyo nicyo gihe ntabya miliyari cyangwa ikipe igura miliyari iyo bakinaga igura umukino wa miliyari urazanye nibyo cyangwa se ikindi gitekerezo iyo bakinaga se nagura umukino wa miliyari umwe cyangwa se bisubiriye muri Kanyarwanda ariko si igihe Kanyarwanda byo urabijyana kuko kugira ngo APR football club izamuke uragendera kubona ko ruboneka ari we mwiza na Kerema ukavuga uti nubundi kandi ukavuga uti ibyo bitatu kimwe yatsindwe na bibiri kimwe Kanyarwanda barabitsindwe Berkane na Berkane aho kugira ngo rero amafaranga aribwe na Rampti yaribwa na ruboneka ubujyanama bwa rero ndizase turabwamaganye ku mugaragaro aho kugira ngo Rampti utangaza iyo nama urayumvuta ayo nemera aho kugira ngo Rampti arya amanyarwanda yacu ngo ikipe yagabanyije ibitego nubundi byo barabitsindwaga bisanzwe za Monastire Kanyarwanda ngo yari nakomeye yari bibiri kimwe barage turabibuka bagiye kujya mu matsinda akavuga ati kokerema ari we mwiza amamaza ibyo rero ndizase bitekerezo by'ibireke nyamara ibitekerezo byanjye nibitara kwamamaza byihure turaje mu kanya rero turebera hamwe n'ibindi byinshi cyane turacyafite ibyo by'abasifuzi bya arbitrage turacyafite ibya champion y'icyiciro cya mbere akomezaga mwebwe nimujye kure turaje mu kanya gato cyane ni Sibo Radio ukomeje gukurikira katwamamaze tuze mu kanya namwe ibitekerezo byanyu byinshi twabibonye suzuma umunywanyi uri kumbwa n'uburayi kabisa bita izina ryari rigiye kurebona reka turabe bamwitaneza cyane kabisa yavugaga ko muri kontere y'umutoza wa APR arimo kungwa atageze rwose ku matsinda ngo harimo icyamutema kuna ari bukibone.